game ya gatatu kipe ya Kepler yaje kwitsinda amanota 57 kuri 51. Iyi match izagorana bagira nko kuri game 7 kubera ko ngubu ikipe ya Kepler irayoboye n'imikino ibiri kuri umwe wa rege urumva ko ari kugenda basa n'ababwirana ikipe itsinda indi imikino ibiri yikurikiranye bizagorana ariko nko muri rege bakwiriye gukemura ikibazo cy'umutoza wabo yari yagarutse inde umutoza wabo bari bahagaritse kuri match yeruka kugirana ibibazo na Sisi yari yagarutse babanze batuze muri staff technique bategure match zabo neza kuko nk'ubushize ari hatoje abandi batoza kandi buri uri kuri finali gutakaza concentration mo gato ushobora kuba watakaza match. Yego hanyuma Inzozi Roto nayo turi kumwe muri urubuga rw'imikino. Inzozi Roto Samiri umwihariko Inzozi Roto no uwuhe wabuzi? Umwihariko wa mbere nuko ushobora gufata ibiceri 300 byonyine ukabona miliyoni. Uwo umwihariko wa mbere. Umwihariko wa mbere. Wa kabiri nuko isezerano ryabo riba risezerano birasohora. Uwo wa kabiri. Ikindi nuko abantu baratsinda batagiye batarebeye ku butoni. Amaze gutsinda barenga icyatanu. Zengo miliyari na miliyoni 500 zaratanzwe. Umwihariko wa kane. Ku wa gatatu uyu kinyeti kimwe bakongeza indi. Umwihariko wa gatanu. Ku wa kane kugira ngo mu rwego kugira ngo batuma abantu benshi batsinda bahemba babiri double miliyoni 2 bahemba abanyamahirwe babiri ubwo ni double iyo ni Inzozi Roto. Ikindi kandi akanyenyeri 140 n'akanyenyeri rimwe urwego kurikiza amabwiriza ku biceri 3 byonyine wabona miliyoni 2 bahita baguhamagara zikigwamo bahita baguhamagara ati watsinze amafaranga yawe mu kanya gato cyane uraza kuyabona. Ni bangahe amaze kuyatsindira? Abarenga icyatanu abarenga icyatanu baratsinze bayita Inzozi Roto nayo turi kumwe rero akanyenyeri 240 akanyenyeri 140 n'akanyenyeri rimwe akanyenyeri urwego utsindire rero ayo mafaranga ukugura token nyinshi ni nako ugenda wongerera amahirwe mu munota umwe turagiye mu makuru agezwe kuri isa 4 na Radio Rwanda ariko mu isa 2 nyamuneka urubuga rw'imikino nibwo ruza kuba rurimbanyije tugaruka ku ikipe y'ingabo z'igihugu APR inyere y'abahizi iberi turaganira kuri byinshi turaganira kuri nyamukandagira tuganire ku ikipe ya Azam ejo nayo yabaye igipimo ku ikipe ya APR. Hari impinduka ngo zigomba kuba mu mikinishirize y'abakinnyi ikipe ya APR. Izo mpinduka zizagaragara muri Sekafa bagiye kwitabira kugira ngo bashobora guhaguruka nko muri weekend berekeza i Dar es Salaam. Hari impinduka rwose ngo zamaze kugaragara ko zigomba gukorwa mu ikipe ya APR nyuma y'uko isoje inyera y'abahizi nta mukino n'umwe itsinze mu by'ukuri yinjizwa ibitego 6 ikinjiza ibitego 3 byapfiriye ku mutoza Taleb Abdelrahim nyamara umuntu yarazi ko yitwara neza. Ubwo byo ni ibintu tuza kuganiraho ariko muri Rayon Sport inama yaguye nyungurana bitekerezo abakinnyi 4 bagomba gutizwa baryamanya amakipe byo tubiganira. Pavel Nzira bite? Pavel Nzira agomba kwerekanwa kubera ko hari umuzamu ugomba gutizwa n'abo bakinnyi 4. Yego. Hanyuma Yusudianye na Farenganye nibirangira iki cyumweru bataje bizabirangiye batazaza nuvuga ngo ni iki cyumweru cyangwa se nibazaza. Axel umutera nkunga wa miliyoni 100 ngahe? 300 ngo goma no kwimura n'ama office bimeze bite? Ibintu biraremereye cyane mu isa ya 2 bwo mwabyumvishe ko tuganira Rayon Sport APR Rayon Sport APR Rayon Sport APR Ruvuyanga Rugangura Iberi Samir turaje mu kanya. Ikintu cya mbere ni amakuru y'ibyabire mu gihugu hirya no hino yose ndaranyumvise utunze radio ntumva amakuru yo kuri Radio Rwanda ntumva ibiganiro biba kuri Radio Rwanda utumva radio bikumariye. Kaze mu makuru magufi yagezweho nitwa Dosi Jeanne Giselle. Kuva kuri uyu wa mbere mu gihugu hose haratangira gahunda yo gupima imyotsi iva mu binyabiziga mu rwego rwo kubungabunga ubuziranenge bw'umwuka n'ubuzima rusange bw'abantu. Ubushakashatsi bwakozwe n'ikigo cy'igihugu cyo kubungabunga ibidukikije REMA bwerekanye ko imyuka iva mu binyabiziga iza ku isonga mu bihumanya umwuka abanyarwanda bahumeka. Moto zikagira uruhare runini muri iryo humana ry'umwuka kuko zigize 55% by'ibinyabiziga byose mu gihugu. REMA kandi ivuga ko abatwara moto n'ibindi binyabiziga biri mu rwego rumwe nayo bazajya bishyura amafaranga asaga gato 16,000 abatwara imodoka zifite imyanya itarenze 8 bishyure 34,000 naho abatwara izirengeje imyanya 8 n'izitwara imizigo itarengeje toni imwe bo bazajya bishyura 51,051 mu gihe ibindi binyabiziga bikoresha moteri bikora mu mirimo itandukanye byo bizajya byishyura 49,000 mu gupima iyo myotsi. Leta y'u Rwanda yihaye intego yo kubungabunga imyuka yoherezwa mu kirere ku kigero cya 38% bitarenze umwaka wa 2030.
mu makuru ajyanye n'uburezi Minisiteri y'Uburezi yongeye kwibutsa ibigo by'amashuri bya leta n'ibifashwa nayo ku bw'amasezerano ko nta kigo cyemerewe kurenza umusanzu w'ababyeyi ku gihembwe ungana n'amafaranga 45,000 ku biga bacumbikirwa mu mashuri yisumbuye, ni mu gihe ku banyeshuri biga mu yisumbuye bataha batanga 19,500 naho amashuri y'incuke n'abanza batanga 975 ku gihembwe. Minisiteri kandi igaragaza ko amashuri yisumbuye ashobora kongera amafaranga yavuzwe haruguru ko 7,000 ariko bikabanza kwemezwa n'inama rusange y'ababyeyi barerera muri iryo shuri. Andi mafaranga yishyurwa na leta binyuze muri capitation grant. Minisiteri y'Uburezi kandi ishimangira ko kugira ngo ishuri rikore ibinyuranye n'aya mabwiriza bigomba kubanza kwemezwa n'inama rusange y'ababyeyi barerera muri iryo shuri akarere riherereyemo na Minisiteri y'Uburezi. Biteganyijwe ko tariki 8 z'ukwezi gutaha kwa 9 aribwo hazatangira umwaka w'amashuri wa 2025-2026. Yandi makuru avugwa hirya no hino ku isi nuko mu gihugu cya Mali havugwa abaturage bakomeje guhunga mu kivunge bava mu duce duherutse kwibasirwa n'ibyihebe birimo umutwe w'iterabwoba wa Jenem, cyane cyane uduce turi mu majyaruguru y'umurwa mukuru Bamako. Agace aba baturage bari guhunga ku bwinshi na kitwa Falabugu karimo ibirindiro by'ingabo za leta biherutse guterwa n'abarwanyi ba Jenem ku buryo byazinaniye kubyisubiza. Usibye abaturage basanzwe batuye mu duce duherutse kwibasirwa n'ibitero byihebe bakomeje guhunga bagenzi babo batuye mu tundi duce twegereye umurwa mukuru Bamako nabo ubwoba ni bwose. Kugeza ubu Mali ni kimwe mu bihugu byo mu burengerazuba bwa Afurika byananiwe gushyira ku murongo ibirebana n'umutekano wakomeje guhungabanywa n'imitwe y'inyeshyamba zigendera ku mahame ya gihezanguni. Ikindi nuko kunanirwa kugarura umutekano muri iki gihugu abasesengura ibirebana n'umutekano babifata nk'inenge ku butegetsi bwa gisirikare bumaze imyaka 4 buhiritse bwa gisivile. Abasirikare babunengaga kunanirwa kugarura amahoro mu gihugu ndetse no gukenesha abaturage, ariko nabo kugeza ubu bisa n'ibyabananiye. Somalia yo ikomeje gushyira imbaraga mu kubaka no kudanangira umubano wayo n'Ubushinwa mu rwego rwo kwitambika ubwigenge bw'intara yayo ya Somaliland yayiyomoyeho igatangaza ubwigenge bwayo, ariko ikaba itaremerwa ku rwego mpuzamahanga. Ejo Minisitiri w'Intebe wa Somalia Hamza Abdi Barre yageze i Beijing mu ruzinduko rw'akazi ruhuriranye n'uko ubu aho mu Bushinwa ari kubera imurikagurisha rya 7 rihuza Ubushinwa n'ibihugu by'Abarabu. Iri murika rifatwa nk'urubuga rw'ubukungu na diplomasi. Nibwo bwa mbere Minisitiri w'Intebe wa Somalia agiye mu Bushinwa. Abasesengura bya politiki bakavuga ko ibyo bihugu byombi bishaka kumva ibintu kimwe, cyane cyane ku ngingo ya Somaliland, mu gihe binugwanugwa ko Amerika ishobora kwemera ubwigenge bwayo. Mbere yo kwerekeza mu Bushinwa kwa 6 w'icyumweru twaraye dusoje, Minisitiri w'Intebe Hamza Abdi Barre yari yagiranye ibiganiro na Ambasaderi w'Ubushinwa i Mogadishu. Bagaragaje ubushake bwo gukomeza ubufatanye bw'ibihugu byombi mu rwego rwo kurengera ubumwe bw'igihugu cya Somalia n'ubusugire bwacyo. Kuri uyu wa mbere ko inteko ishinga amategeko muri Cambodia yo yatoye itegeko ryambura ubwenegihugu abantu bazaba bahamijwe icyaha cyo gukorana n'abanyamahanga mu kugambanira icyo gihugu. Abadepite 120 bitabiriye inteko rusange hamwe na Minisitiri w'Intebe Han Manet nibo batoye iri tegeko ku bwiganze busesuye. Hagati aho hariko imiryango isaga 50 irengera uburenganzira bwa muntu yamaganye iryo tegeko, ivuga ko guverinoma ishobora kuryitwaza igapyinagaza batavuga rumwe nayo. Naho dusoreje amakuru magufa agezweho andi ni buri saha. Waba ukunda football cyangwa basketball, icyo wahitamo cyose itegure kuryoherwa n'imikino y'indobanure harimo CHAN na shampiyona zikomeye z'i Burayi muri Kanama kuri Canal Plus. Muri uku kwezi kandi hari bitababarirwa. Ubuse nkundanye n'umuntu imyaka 2 nkasanga afite famille ku ruhande, icyo ntabwo nakibabarira. Hearts Harder ni seri igezweho iboneka kuri Zacu TV honyine. Gura dekoderi ku 5,000 na installation ikorwe ku 5,000. Gura abone musanganywe uhabwa iminsi 15 ureba amasheni yose ya Canal Plus. Ku bindi bisobanuro gana umucuruzi wemewe wa Canal Plus cyangwa uhamagare kuri 2200. Ku nshuro ya mbere mu mateka shampiyona y'isi y'amagare UCI World Championships igiye kubera muri Afurika, by'umwihariko mu Rwanda. Kuva tariki ya 21 kugeza ku ya 28 Nzeri
abakinnyi bahize abandi ku isi bazasiganwa muri Kigali. Ni iminsi 8 y'isiganwa ry'amagare ridasanzwe. Abasiganwa bazahatana mu byiciro binyuranye birimo ingimbi n'abangavu, abatarengeje imyaka 23 n'abakuru. Ku mihanda y'aho utuye ntuzacikwe n'ibihe by'imboneka rimwe. 2025 UCI Road World Championships, Riding New Heights. Udinda kucyangwa urubuga rw'imikino, shampiyona zose wazumvira mu rubuga rw'imikino, siporo z'ingeri zose zumvirwa mu rubuga rw'imikino, imikino itandukanye yumvirwa mu rubuga rw'imikino, amakuru y'isobe barasobanura agasobanuka agasakazwa mu rubuga rw'imikino, abanyamakuru baryaye bazi akazi na Nyanike wihogora nemera babarizwa mu rubuga rw'imikino rwa RBA. Kurikira urubuga rw'imikino rwa RBA. Ikaze mu isacu ya kabiri y'urubuga rw'imikino, twizera ko mumeze neza cyane. Tugiye kuganira rero kuri byinshi uko twabibararikiye. Tugiye kuganira ku ikipe y'ingabo z'igihugu, tugiye kuganira kandi ku ikipe ya Rayon Sport. Ni byinshi cyane birimo kuvugwa muri rusange, ariko ikubire turi kumwe muri saa kabiri. Ko tujya kuri ikubire dusa nk'aba mu kanya twakomoje kuri basket. Yego, kuri basket hano ndabona ari umuvandimwe watwunganiye avuga kuri ya match ya Rege na Kepra, Rege na Kepra, ngo hatojwe twa Mukaneza Esperance. Nanone ni Macero Niero head coach Martinez ntabwo yatoje, ngo hatoje assistant Mukaneza Esperance cyangwa baramwirukanye. Ejo bundi kuri match yeruka urumva kuri match ya mbere batsinzwemo na Kepra, yagiranye ibibazo na Sise aramusunika nabi, abafana bararakara, yaramusunitse nabi rwose. Abantu umutoza mukuru uriya muzungu Martinez n'umukinnyi asunika Sise hafi kumutura hasi kada, yaramutokeza ahita amusunika, abantu muri stade barikanga, n'abandi bakinyi bagenzi be baramukonsura, n'abadiversari baramukonsura. Match ya kabiri hatoje Esperance, uyu mutaramu ari muri stade ari muri Rideka. Rero natekereza ko wenda babihandorinze akayaga kuko yamusabye n'imbabazi, yarambwiye ati ni tension ya match ni iki, akavideo nagapostinze kuri Instagram yanjye, mbonaje muri comment abantu bari kuvuga ati ibintu yakoze bimeze bite, abafana bari kumumanuka bati Sise wacu uratinyuka wowe niki araza asaba imbabazi. Sise navuga ati nta kibazo coach niki, ariko match ya kabiri ntabwo yigeze ayitoza, nabazaga Iberi ni ya gatatu se yarayitoje na Esperance, ahubwo biraza gutuma banatakaza imikino. Nibyo ni kuvuga nyine, iyo mugize akabazo gato muri coaching kandi bari kumwe n'ikipe nyine bigaragara ko ifite imbaraga, iregereye yogeyemo batatu bakomeye, uriya munyamari n'umunyamerikakazi biyongeremo basanga banderi, irakomeye cyane. Hanyuma ubwo Ruvia tunihanganisha umuryango wa Kasim Yusufu, Imana rwose muhe iruhuko ridashira, witabye Imana ijoro ryakeye, umunyamakuru wa hano muri RBA. Legend rwose umunyarwanda yagezaga match mu Giswahili dutagaramo bwa ati bwira nabumva Igiswahili cyane. Yakoze ibintu byinshi, haba ngira ngo ngiye muzi guhera mu myaka 20 ishize. twumva gatore primaire se primaire kera. So rero yatabarutse mugenzi wacu w'umunyamakuru n'umunyabigwi, gushyingura n'uyu munsi hagati ya saa 7 na saa 9. Ubwo ngubwo abaza kubishobora rwose bajye gutabara. Natwe turava hanga twinyabyayo, ni gahunda turavanga twinyabyayo. Imana imuruko rudashira muzehe wa kazi. Twese nirwo rugendo rero, umuryango mugari wa RBA tumwifurije uruhuko ridashira, dukomeza n'umuryango we. Ni inkuru rero y'akababaro yamenyekanye muri iki gitondo. Yego, ubwo rero reka dukomeze na ikubire nayo turi kumwe. Yego, turi kumwe na Ikubile Loto, bafite promotion nze cyane yitwa Tenga Promo. Birumvikana ko ari gutengamara muri iyi promotion. Utengamara ute? Gutengamara ugomba kubigiramo uruhare, ko ntabwo watengamara nta ruhare wabigizemo, ariko burya uruhare uza kubigiramo nta mafaranga wasabwe,
ruraza kuba ari uruhare rworoshye cyane. Ni uruhe rero? Ni ukwaka fagitire za IBM. Nyuma y'uko rero uyatse iyi fagitire, murabizi ko 10% yayo wishyuye urayasubizwa, ariko kandi nyine n'umusoro watanze wose ukagira muri kesi ya leta neza nta mafaranga na make abuzeho cyangwa se ngo abacuruzi bayanyereze. Izi fagitire za IBM yaba abagura barazaka ndetse n'abacuruzi nabyo bagiye kurangura barazaka kugira ngo bazasubizwe 10% ndetse banasore neza cyane. Ariko si ibyo gusa, kubera ko gutengamara bigomba kuba birimo ibintu byinshi. Muri Tenga Promo iyo umaze kwaka izi fagitire za IBM ukanda 562 urwego, wamara kugakanda ukongera ugakanda 562 urwego ugakina muri Tenga Promo. Hanyuma rero iyo umaze kwiyandikisha unatangiye gukina uhita winjira mu banyamahirwe bagomba gutsindira ibihembo byagera kuri $50,000 z'amafaranga y'u Rwanda. Akaba ari ibihembo bitangwa buri kwezi. Birumvikana ko uku kwezi kwa 8 dusigaranye iki cyumweru cyonyine. Gerageza muri iminsi 7 isigaye ujye waka fagitire za IBM kugira ngo nyine nawe uzatsindire izi $50,000 z'amafaranga y'u Rwanda. Mukanya gato muhuye na GDS hano muri parking. Turetse gato ati Tenga Promo biracyakunda kahita kubaza ndamwana ahubwo ubundi bwo bikomeye cyane kubera ko turi mu cyumweru cyane cyo gutsindira ibihembo. Bana mwereka akanyenyeri bakandira agakanda, mwereka uburyo bwo gutangira gukina, aratangira ahita ambwira ati ubu ngubu ni muri Tenga Promo niho ni ntahandi. Nanjye ariko niho mba ryane. Urumva we yakaga fagitire za IBM akajya asubizwa 10% byonyine, ariko atariyandikisha muri Tenga Promo. Wasanga afite amanota akayabo. Afite amanota yambwiye ngo afite 18. 18 bwamaze kuko bagutangiza kuri 15 uko usabye fagitire akagenda bazamura 18 wakinira 5,000. Ubu tuvugana GDS ari muri Tenga Promo cyane. Nawe rero iyandikisha muri Tenga Promo kugira ngo ukwezi ne kurangira uzabone ibi bihembo. Nta mafaranga na make usabwa kugira ngo ukinire ibihembo muri Tenga Promo, ahubwo urasaba fagitire za IBM kenshi gashoboka, ubundi kandi akanyenyeri 562 urwego kugira ngo ushobore gutsindira ibi bihembo muri Tenga Promo. Yes. Hanyuma rero turi kumwe n'abavandimwe muri Action College kabisa muri weekend aho twari ku stade hirya no hino tureba shampiyona y'Abongereza, turi mu nkera y'abahizi. Ngira ngo benshi baje banatubaza bati se koko batoye amashami ya Kabuga na Muhanga, bati gahunda n'intugasazi yarafunguwe, bati multimedia yamaze kugeramo. Yego ibyo bibazo byose rwose ni yego, multimedia rwose ndi excited cyane kwishaka kubyiga birabira cyane. Ni ibintu byiza bigezweho bagenzi bacu bavanga amashusho, harimo ari ibintu byiza cyane, manura imiriro aba graphiste ahangaha editing ibintu bigiye bitandukanye kabisa, amashusho amafoto n'ibindi byose ni multimedia. Rero n'ishami rishya ryamaze kugera muri Action College hirya no hino ahari amashami, habaho za Kabuga ni ishami rishya riri munsi ya gare, ubwo ni mu gikari cya Bank Populaire muri etage hari muri floor ya 2, habaho i Muhanga n'ahandi hose, Musanze, Rubavu, za Kayonza, aho hose sanzwe ari n'ubundi i multimedia, ariko nandi menshi n'indi myuga n'ubundi musanzwe muzi muri Action College, harimo nka mekanike, guteka, barista, kudoda, ibyekeneye gukora makeup n'ibindi. Hanyuma permis na provisoire abantu bamaze kugenda bakuramo provisoire zabo na permis zabo. Hari umuntu wo muri staff y'Amavubi twahoze tuganira nimugoroba rwose wo museniore yamaze gukora imyaka n'imyaniko Kabeza niwe yagiye gukorera. Urabona kuri Action College hariya niwe yigiye apeze neza, permis yarayikuyemo. Yambwiye ati rwose baguhaga kawa ndabona ari kunywa ndakagotomera nanjye cyane. Nanamusuhuza cyane leta yiyumva n'umwe mu baseni yamaze igihe mu Mavubi muri staff y'Amavubi. Yambwiye ati kuri radio muzanshimire cyane Action College ubwo ubutumwa bwabagezeho. Nawe rero byakunda hamagara kuri 0788 60 cyangwa se kuri 0787 32 nibyo ubu biroroshye. Ubu nawe wakwisabira serivisi za leta zisabirwa ku rubuga rw'Irembo. Byikorere kuko biroroshye. Ushobora kwisabira serivisi za polisi ku rubuga rw'Irembo kuri telefone kanda akanyenyeri 909 urwego ukande 2 bitemo serivisi wifuza, urugero kwishyura contravention, kwiyandikisha gukora ibizamini byo gutwara ibinyabiziga n'izindi. Kuri mudasobwa usabwa kuba uri kuri murandasi ikora neza, ukajya kuri wa3irembo.gov.rw ujye muri serivisi za polisi maze ukurikiza amabwiriza. Ukeneye ibindi bisobanuro hamagara 9099 tugufashe, cyangwa ukatwandikira kuri email ariyo @support@irembo.com no ku mbuga nkoranyambaga za Irembo Support. Iyi serivisi bigezweho n'Irembo ku bufatanye na polisi y'igihugu.
yego hanyuma rero tujye mu nkera y'abahizi tubanze twumve icyegeranyo komperasiyo rwose Eric Ndagijimana duteguriye cyagarutse rero kuri iyi nkera y'abahizi yateguwe n'ikipe y'ingabo z'igihugu yasojwe ku munsi w'ejo. cyari icyumweru cyose cy'ibyishimo ku bakunzi b'umupira w'amaguru mu Rwanda kuko nibwo hakinwemo imikino 7 mu nkera y'abahizi yatangiye APR FC ikina n'ikipe ya Power Dynamos mu gihugu cya Zambia muri Stade Amahoro. Iyindi mikino yakomereje muri Kigali Pele Stadium ariko ku cyumweru tariki 24 Kanama 2025 isorezwa muri Stade Amahoro. Wari umunsi wayo wa gatatu isaha 9 ikipe ya Polisi yabanje gukina n'ikipe ya SKR yari ya mbere n'amanota 6. Aya makipe yombi yanganyije ubusa ku busa ariko nk'uko amategeko y'irushanwa yabiteganyaga buri mukino wose wagombaga kurangira habonetse ikipe itsinda bateraga penalty. Iryo ni ryo tegeko ryakurikijwe maze Polisi yegukana intsinzi kuri penalty 5-3 yuzuza nayo amanota 6 itinganya n'ikipe ya Kigali zose zikaba zari zinazigamye igitego kimwe. Ku isi saa 12 muri Stade Amahoro hakurikiye umukino wa kabiri wahuje ikipe ya Azamu na APR. Hari ukwibaza ese APR irongera itakaza umukino cyangwa igiye gutsinda ikipe ya Azamu byibura isoza irushanwa ibonye intsinzi. Gusa disi abakunzi ikipe ya APR FC bari bafite icyizere mbere y'uko umukino utangira. Oya yewe ibyo ntabwo bigomba gushoboka nta mpamvu ni uyu munsi nizeye yuko rwose tuyitsinda tukayikubita n'uvuga ngo twatsinzwe na Polisi urumva ariko uyu munsi turashaka amanota 3 kandi turayikuraho amanota 3 kandi ndabyizeye turayitsinda ibitego 3. ubwo rero twebwe twaje nko mu butembere cyakora tugiye gutsinda Azamu twitane ntabwo tuyitsindwa kubera ko barize bihanye bakoze imyitozo ihanye bamuteguraga shampiyona kugira ngo agerageze abamenye neza. Ubu ngubu bamaze kubamenya ubu ngubu bagiye gushyiramo 11 biwe niba atagira icyo bageraho turamubwira ati rero wa mutoza we wagiye mu nzu. Uyu mukino wabaye ku mugoroba abakunzi b'umupira w'amaguru bari bake muri Stade Amahoro. Umukino watangiye wihuta wegeranye cyane umupira ukakinirwa mu kibuga mo hagati. Ku munota 24 William Togi yashyizwe hasi mu rubuga rw'amahina na Yoro Diaby wa Azamu umusifuzi yemeza penalty. Iyo penalty yatewe na rutahizamu Djibril Sheikh Ouattara ikorwamo n'umunyezamu ikipe ya Azamu Zubair Foba. Iminota 30 y'umukino amakipe yombi yakiniraga cyane mu kibuga mo hagati akora amakosa menshi harimo no kurenza umupira mo cyane. Mbere y'uko igice cya mbere kirangira umusifuzi wa kane yongeye iminota 4 y'inyongera. Ku munota wa kabiri w'inyongera Azamu FC yatsinze igitego cya mbere ku mpira watanzwe nabi n'umunyezamu Ishimwe Pierre. Umupira usanga rutahizamu wa Azamu FC Zidane Sereri atsinda igitego cya mbere cya Azamu FC. Attention kora amakosa Azamu FC bayihera impano Azamu cyanyoye. Igice cya mbere kirangira ikipe ya Azamu FC itsinze APR FC igitego kimwe ku busa. APR FC yagarukanye imbaraga nyinshi mu gice cya kabiri itangira gusatira izamu rya Azamu ishaka igitego cyo kwishyura. Hari umupira wazamukanywe na kapiteni Niyomugabo Claude ateye ishoti rikurwamo n'ubwugarizi bw'ikipe ya Azamu. Ku minota 55 Azamu FC yatsinze igitego cya kabiri ku mupira watanzwe uteretswe usanga Yahaya Zaidi wari wenyine ashyiraho umutwe umupira ujya mu rushundura. Tasimbereza mu mutwe nk'uw'imfizi y'intama Azamu 2. Ku minota 70 APR FC yakoze impinduka ebyiri. Mamadusi na William Togi basimburwa na Mugisha Gilbert ndetse na Hakim Kiwanuka. Nyuma yo gukora izi mpinduka APR FC yiminjiyemo agafu isatira izamu rya Azamu FC harimo umupira wahinduwe na Ombolenga Fitina mu rubuga rw'amena usanga Djibril Sheikh Ouattara ahagaze neza atereka mu izamu ariko ku bw'amahirwe make umupira ntiwajya mu rushundura. Iminota 10 ya nyuma y'umukino APR FC yagerageje gusatira ishaka igitego kimwe muri 2 ariko abakinnyi b'ikipe ya Azamu FC bakomeza kugarira neza. Umukino warangiye ikipe ya Azamu FC itsinze APR FC ibitego 2 ku busa mu irushanwa ryateguwe n'ikipe ya APR FC mu rwego rwo kwitegura umwaka utaha w'imikino 2025-2026. Umukino wari wabanje Polisi yari yatsinze ikipe ya SKR kuri penalty 5-3 nyuma yo kunganya ubusa ku busa mu minota 90 isanzwe y'umukino.
ibi byatumye ikipe ya polisi yegukana igikombe cy'inkera y'abahizi kubera ko yinjije ibitego byinshi muri irushanwa. Azamu yo muri Tanzania yabaye ya kabiri mu gihe ikipe ya Kigali yabaye ya gatatu. APR FC yateguye irushanwa yasoreje ku mwanya wa nyuma. Polisi ya mbere yahawe miliyoni 5 mu gihe ikipe ya Azamu FC yo muri Tanzania yegukanye umwanya wa kabiri yahawe miliyoni 2. AS Kigali yabaye ya gatatu na APR FC yabaye ya nyuma muri irushanwa yiteguriye zatashye amaramasa. Benshi bati ese koko ni bya pre-season cyangwa se dutangire tuyitabarize mu gahinda kenshi k'abafana ikipe ya APR FC bati no bwa mbere tubaye abanyuma mu irushanwa iryo ari ryo ryose kuva ikipe yashingwa mu 1993 ariko abamarangamutima bo bararize bati ni gute dutegura irushanwa tukarisoza nta nota na rimwe dufite. Abajya kure bati reka tubyemere ko ari pre-season, ariko se yaba ari pre-season gute? Hari ikipe yakwifuzwa gutsindwa imikino yose? Igisebo nk'iki ni ikipe yakifuza. Abafana ikipe ya APR FC bati umutozo wacu nadahindura nta mezi 3 azamaraha. Gusa ibi ni bya APR FC, ariko titre z'inkuru ziragira ziti Police FC yegukanye irushanwa ry'inkera y'abahizi ryatewe n'ikipe ya APR FC. Guhera iri rushanwa ryatangira twebwe abafana ba APR turababaye twebwe ntago turi kwishimira ukuntu ikipe yacu iri gukinisha. Nareke kuza kuyikinisha mu bufindo, nabanzemo 11 bafatika batsindwe tubabone batsinzwe tubyemere. Ikindi kintu tutemera mu buyobozi nta muzamu dufite. Kuva izi match zatangira biragaragarira abantu buri muntu wese n'igitambamuga cyangwa kitazi umupira kirabona umuzamu ibintu ari gukora. Baverenza baramurekuye, ariko ubuyobozi mutwihanganire budufashe nk'abafana ba APR turabwinginze budushakira umuzamu apana Sebgad bashaka n'umuntu umurenze. Dufite ikipe nziza, ikipe yacu ni nziza, ariko umutoza ikinisha nabi akayivangavanga. Ntafata ikipe ya mbere, gafate iya mbere ko dufite abakinnyi beza kuko tababanza nk'umungo bakine. Dufite umutoza nawe twabonye ari ikibazo. Umutoza aho kugira ngo asimbuze igihe cya nyacyo asimbuza nyuma y'igihe, aho kugira ngo abikore neza akaguma kuba gutera agahinda abafana ba APR. Ikintu inyeri sigengewe inyeretse umutoza wariwe, aho nanone ntabwo umutoza wa mubreming 100%. Abantu abayobozi ba APR bakurikirana ahantu abakinyi baba inyuma y'ikibuga nyine imyitwarire yabo, kuko bose ubona ritimo yabo iri hasi nta bushake bakigira. APR ya kera yabakikopa musowe ba Basira swaga batanga amaraso kabisa. APR igiye gukomeza kwitegura Sekafa Kagame Cup na Pyramide muri CAF Champions League. Na ikipe ya AS Kigali na Polisi zigiye kwitegura itangira rya shampiyona y'u Rwanda. Azamu yo iraguma mu Rwanda itegura umukino wa gicuti ifitanye n'ikipe ya Rayon Sport. Watanze ijana yonyine igiceri cy'ijana kimwe. Imodoka ifite agaciro ka miliyoni 18 zirenga. Yego rwose harya wahoze uyita gute imodoka umuvumu cyane niko wahoze uzita nimugoroba wowe na wa mutaramu. Abantu mudukurikiye mwitemo na EPO box. EPO box ni ngombwa ni n'ingenzi nka Baxel bakunda guhahira online. Urumva bakugereza apana byane bashaka gasanduku iposta ugasanga nabonye kwa Mutarama yatubwiye ko umuntu bamwemereye akazi akabibona hakize umwaka kubera ibintu by'agasanduku k'iposta. Ariko EPO box irayigendana niba uri muri telefone yawe, address abayibona niba wagiye muri gakondo bakubona kuri muri gakondo, niba wagiye hene aho uri nyine niho bakuzanira icyo gicuruzwa waguze. Na gasanduku k'iposta ngendanwa. Ariko noneho ubwo bazanye promotion yitwa kwitamo. Subiramo akanyenyeri mbabwira ukuntu tugiye gukina. Akanyenyeri 801 yego, akanyenyeri yego 631. Uko ukomeza gukina kenshi ukaza ku kanyenyeri ukishyira igiceri cy'ijana ukabisubiramo inshuro nyinshi, ubu uri kugenda wegera imodoka uko buri munsi hari ibihembo batanga by'amafaranga, ariko ukomeza kugenda utsinda niko ushaka kubona ku gasanduka kagendanwa. Ikindi kandi ukanatsinda n'imodoka Kia Sorento nk'igiye mu nyamukuru. Ku munsi batanga ibihumbi 75. Uze ngo Venisteke ku giceri cy'ijana yatsinda. Wayatsindira ariko bahemba abantu 3. Umve n'ukuntu ari byiza cyane kurushaho ahubwo ntabwo bahemba umuntu umwe, bahemba abantu 3 ibyo bihembo by'ibihumbi 75 ku munsi. Hanyuma nyine ugategeza kuzatsindira iyo Kia Sorento. Harimo ibihembo byinshi cyane ariko nyine birumvikana ko Kia Sorento nicyo gihe mu nyamukuru niwe twese dushaka hano. Ntawe utayishaka. Mwe mwitemo rero niba ufite indi ukeneye ya kabiri cyane. Ngiye nakinnye none se wowe uri kutwumva wakinnye kabisa. Itemo rero na EPO box. Yego twagiye mu cyegeranyo twacyumvishe byinshi cyane, ariko ikintu mbabaza cya mbere
ni kuri APR yateguye inkera y'abahizi hazamo amakipe nka polisi AS Kigali ndetse na Azamu. Icyo kibazo mwese murakinsubiza, ni iki APR yigiye muri irushanwa yateguye? Ye navuga ko icyo yigiyemo nuko rya rushanwa ryiza, urebye amakipe yararimo ni amakipe yari ku rwego mu by'ukuri rwo hejuru, yaba ikipe ya AS Kigali, yaba ikipe ya Police, yaba ikipe ya Azam ndetse wenda n'ikipe ya APR, nubwo wavuga ko nta manota yavanyemo ariko byari byiza. Biranagaragarira muri performance z'amakipe, niba amakipe atatu asoje anganya amanota 6 bajya kureba za head to head bagasanga amakipe yaratsindanye, bagasanga wenda Azam yatsinze Police itsinda AS Kigali itsinda Zamu, urumva ko nyine harimo ikintu cya competition. Ubwo ni ku ruhande rw'imikino cyangwa se imbere mu gihugu, wenda APR ryo gutumira amakipe ntekereza ko itari ibizi neza ko aya makipe ari ku rwego rwo hejuru gutya. Urebye nka Zamu yazanye ikipe idafite abakinnyi bagera ku 9 bari muri nationali ikipe y'u Tanzania, ubwo ni n'abakinnyi 8 bari gukina Tanzania muri Chani, ndetse n'undi mukinnyi umwe wakiniraga Kongo. Hari abandi bakinnyi 2 nabo bataje baguzwe bashya, ariko urebye ikipe yabo bazanye urebye ubwo ni 6 bari muri nationali ya Tanzania, hakabamo umwe uri muri ikipe ya Kongo, nabo 2 bandi bataje n'abakinnyi 9. Ariko urebye n'ikipe nayo bazanye itafite abo bakinnyi, nayo ni ikipe nziza, ikipe ibonana neza mu by'ukuri. Narebye match yabo ya mbere bakinnye nijoro, abantu babonye muri stade Amahoro, ikipe itadeja kinaga neza. Axel niwe waje ikibazo gikomeye,one ikipe yo mu Rwanda bakuramo abakinnyi 9 ikajya mu irushanwa ikitwara nk'uko Azamu yitwaye, biragoye cyane. Biragaragara Axel asigaye abaza ibibazo bikomeye gusa. Aba mbere batangiye ngo nituvuge ngo umukingo wa Leo waza muri 5 wa national, none ejo bundi yikore ambaza ikibazo gikomeye nanone ngo ni ikipe yo mu Rwanda bakuramo abakinnyi 9 ikajya mu irushanwa mpuzamahanga. Nta kibuze nagutegereje bafite abakinnyi benshi ngaba James Akominko bari gukina, umutoza Fry Benga akihagera yasanze barabahaye amasezerano, ariko ubundi ngo ntabwo abemera. Bano Akominko ntibigeze gutekereza kumutiza muri Rayon, ntimubyibuka. Bano ba Fuentes, bano ba Eva Meza, Fuentes Mendoza n'abakinnyi na bano ba TSE ntabwo yifuza ko bakabaye bakina muri Azam. Ubundi muri equipe nationale bari bafitemo Pascal Musindo, mu defenseur Usajo Mwayikenda arazwi cyane, ku ruhande rw'ibumoso Idi Nado, hagati mu kibuga Faisal Salum Feitoto, Nasr Mohamed, Nasr Hamud ndetse na Abdul Suleiman Rutayizamu unabanzamo. Ariko nyine agaragaza nyine uburyo amakipe yitabiriye inkera y'abahizi, amakipe ari hejuru, urumvikana ko niyo mpamvu wenda APR nasoje nta manota ibonye. Ikindi kintu wenda APR ikuyemo, ntekereza ko inkera y'abahizi yakabaye ngaruka mwaka ikagiye nyine bari mwaka mbere yuko season itangira, kubera ko nyine babafasha gukora iyo pre-season. Biragaragara ko pre-season iri gukorwa wagira ngo ni competition. Urebye uburyo amakipe aba yakaniye keneye amanota, ntabwo hamya ko ari imikino y'ishuti, ariko no ku ruhande rw'abafana navuga ngo nka 70% byari byiza. Urebye abafana bazaga kuri Kigali Pele Stadium, niyo twose tuvuga tuti nyamara Kigali Pele Stadium iragendetse cyangwa se kwitabiramo biri korera abanyarwanda kurusha bajya muri stade Amahoro. Ntabwo ruvuga ko stade Amahoro tari nziza, ariko nyine ntabwo abantu barayisangamo ngo biborohere kujyayo, kuko urebye uburyo baza kuri Kigali Pele n'uburyo ku Mahoro bari kuba bake, haracyarimo intera. Ahubwo Pele irakubeshya, ubwo Pele ni 1/5 cya stade Amahoro, niyo haza 1/2 cya Pele ubona ari benshi, ariko kuko ari gato, kuko nk'abafana bari mejo muri stade Amahoro bajyaye mwa Pele wabona baje. Nicyo mvuga ariko abafana byari biza ku bafana twabibone muri Kigali Pele, kuko iyo Kigali Pele iza kuba itarajyaga yuzura twari kuvuga abafana bari bake, ariko niyigeze yuzura. Ariko Kigali Pele abafana babwo barimo, ntabwo yigeze yuzura. Ya Saidi oya ntabwo ari kuriya, ntabwo ari kuriya Abiberi. Tuzi Kigali Pele yuzuye kuri match ya match y'igikombe cya champion muribuka. APR bayiha igikombe cya champion, ntimwibuka hari haje we muhanzi Riderman gutya, uribuka ubundi kuri kugira ngo ubone ko Pele yuzuye nuko muri kane huzura. Ya Saidi yo hirya wa muryango wo kwa Batomo, urabona iyo hatuzuye nta kintu kiba kiri. Kigali Pele habaga ari abafana bake. Oya ariko reka tube mu bya Kigali na stade Amahoro. Ngiye nabibarije ikibazo mubwira ibintu APR ikuyemo, kuko yabaye yakane ibya stade tube tubiretse. Nyine ibonye ko ushaka gutegura pre-season ikitabirwa n'abafana, abafana baje ari pre-season, ngiye rwose nta kibazo mfitanye nabo, nabonye bari bahagije. Byo ngo stade Amahoro ngo harimo bake nyine nabo muri pre-season, wenda wavuga ngo bazo ubutaha bazabe benshi kurushaho, ariko ngira ngo pre-season iteguye bwa mbere, inkera y'abahizi bwa mbere, ukabona abafana bazaga. Nge nabonye rwose coup de chapeau, wenda haracyarimo akantu ko kongeramo, ntabwo twavuga ko byari 100%. Ni byinshi byo kongeramo ibere, wenda tugendeye mu myiteguro. Nuvango gihe cyo kongeramo APR ifite byinshi byo kongeramo. Icyambere reka mve ku bafana, wenda abafana bose APR bahamagara ntiyajya kubavana mu rugo babwire ngo ni muzi, ariko no kubijyanye no mu kibuga tabamagase baza nko ku munsi w'ejo
wagira ngo ibintu byose babipangiye aho ibintu byo gushimira abayobozi b'amakipe bamwe ntibaboneke ugasanga bari guhamagara umuntu ntibazi niba nahari hari umuyobozi bahamagaye wa polisi turibaza se bundi arahari ugasanga ntahari ugasanga mu buryo bwo kwerekana ngo nimero zizakoreshwa swati ni ibintu bibi vuga uti ndakoresha wenda iodre kuba ngo ndavuga abanyezamu njye mu badefanseri njye mu bo hagati njye mu bataka urahamagara nimero imwe ugahita wikoza kuri 27 ya ruboneka ibyo bintu no de croissante ni round robin nkuko imikino yari imeze nibiki ibintu byitwa imyiteguro n'imitegurire yari rashano ntabwo ryari 100%. Ibi rimwe nari ugasanga akanyeri ngo kakurashinze ngo sinzi ibiki ibijyanye n'imyiteguro n'uburyo bamamaza ama match yabo sanga ngo match ngo ari saa 2 ariko ngo Manchester United izakina ngo match igiye saa 9. Premier League tuzi fixtures kuva mu kwezi kwa 8 oya imini kwa 6 wori kuvuga ngo Premier League wajya ngo niyo bahindiye ngije ako kanya apel ikintu kitwa imyiteguro sinza abo bafatanyije ubutani babisubira bakazana amakipe meza nashimye ko harimo na azabiri kwerekana match zabo bazamiriyuri cyane kubijyana imyiteguro hanyuma muri pitch irushanwa riberetse ukuri kwa nyabyo twarabivuze hano ngo apel ikomeye handi hose yaguze abakiyi bese ariko mwizamu ntabwo ari sawa itsinzwe ibitego nka kamfate match ebyiri itsinzwe ibitego 4 I mean 3 by'umunyezamu biriyo bitsinzwe ari muri knockout stage ari kuri pyramide ntiwabyishyura utsinzwe 3 pyramide igakubonamo 3 by'amakosa y'umunyezamu byakugora ngo ubone 4 kuko n'ikimenyimenyi itsinzwe ibitego byinshi kuruta ibyo yinjije muri rushanwa y'amakipe twavanga ari lokale na azami itazakina Champions League bivuze ngo ikintu cyitwa imyiteguro ndetse n'ubujyanye no kuri swadi yabo berekanye ko abakinnyi hari imyanya nyine itari yanoga cyane mu izamu n'uburyo bw'imidefandire ntabwo hatari yanoga muri karite niho urimo kuvuga kuko abenshi baravuga yuko muri karite ape nta kibazo ifite babishingira kuki ko karite tuzirebera mu kibuga tukaba tumaze kubonamo amakosa ari individuel menshi so bwo muri karite apre cyafite ikibazo igitego cyo kuri polisi cyaraga ikosa ni irya Ombolenga n'umunyezamu ishimwe ari n'icyo muzamu Ombolenga rwose wamutaye ni mugoroba n'icyo muzamu ni ishimwe Pierre rwose wenyine 100%. ni mugoroba Soane n'umuzamu ni mugoroba ninde nande Soane n'umuzamu ibitego bibiri Soane n'umuzamu aha none se karite turayirebera uyihagararo Sami kira kintu cya Soane n'umuzamu tuyisobanuye neza bavuga ngo umuzamu yahaye Soane umupira Soane aramusubiza ariko ntiwagera ku muzamu ikosa rya mbere mari yafite iyo utanze baro ukurikira action ntago iyo utanze umupira mu kibuga biba bisa naho birangiye cyangwa match irangiye bavuga ngo utanze baro urayikurikira kugira ngo wenda igihe umukinnyi yabura ikindi gisubizo cyo gukoresha baro ayigusubiza mu gakinana ariko yatanze baro asa naho bivuyemo bari mugarurira bisanga ntabwo ari tayari iyo ni ikosa rye obeta mugabo Alex ko atamwigisha ibyo bintu yagaba yabize amaguru ntago ari gukora neza ariko noneho ikosa rikomeye cyane uretse gato Boss, uri umukinnyi w'umupira amaguru akaba adakora neza ubwo uretse gato Pierre yatwaye shampiyona ebyiri adatsinzwe none ngamaguru bimeze bite rwose kukirisha amaguru byamugoye ntabwo ari ikibazo cy'amaguru ibe ikibazo Pierre afite ni hano nyine hano hatari tayari ibice by'umubiri n'ibikora Pierre arimo arareba inyuma ye akabona wa mutaramu yitwa ndi Ivan umwe wahaye nimero 1 ruhamya nkiko akareba Dolphe agahita bati bimeze bite uyu mutwe udakora neza urushya amaguru cyane Pierre afite ikibazo cyo kumva ari muri comfort zone kumva ko nta muntu muri yabyica atabyica ninde wundi ujyamo reka yabyishe nibyo Kerema bamukuyemo bashyiramo Soane Pierre ko batamukuyemo ngo bashyiremo undi turebe rega Pierre yarabivuze sinzi igitangazamakuru baganiraga bamubaza Adolphe naje kukwicaza Pierre avuga ati Adolphe kwa Adolphe namwe murakabya aseka cyane nyine ko yamaze kwizera ko ari ugomba gukina bigomba gukosoka rero hanyuma Soane nawe banga uyu muzamu guhaye baro aravuze ngo kina dukine tugiye imbere ntabwo bayiguhaye ngo imusubize banga kugira ngo n'ukino ujye imbere unayimusubije nabi wimagine ko ahari baza kubatsira igitego ariyo Soane muri iyi nkera nawe yari hasi yaba hari match bamuhaye banzamo bakinaga na polisi abanzamo wenda Nduwayo Alexis ubona ko ari hasi vuga ngo hari amakosa Soane agira yo gutanga baro hano hatariho murabyibuka babatsinda ibitego 2 mu gice cya mbere ikipe ya Mukura batsinda 2 byihuse bya Boateng Menzi era amakosa ye Soane yova confidence twavugaga kuri ishimwe Pierre Mario kuri Soane noneho ho biranyurana Soane yitakarije icyizere Soane yaje ari umukinnyi mwiza yaravuzwe cyane aho yagiye aca umunyasenegal wazamutse neza mu defenseur mwiza uhenze byinshi cyane
ariko nyuma yaho amaze kubonera ko afite iyo stati y'umusimbura hakoreshwa Clement na Yunusu Suwane nawe yacitse intege mu by'ukuri yabaye deconcentré ubu ubona ko nyine mu kibuga asa nkaho two dukosa ubusa nkaho abasa nkaho ari district ubona arangaye gufata ibyemezo kubona ko ari mu mukino nyine ubona ko atarimo neza kubera stati nyine y'ubusimbura avuga ati n'ubundi ntago ndakinnye ariko ejo sinzagaruka sinzabanza hanyuma ngiye handi nabonye bakinnyi bavuga ngo ntabwo bameze neza urebye nka Dao Memere Dao wenda bijyanye n'ikibazo cy'uburwayi yahuye nacyo cyo kurwara malaria duheruka Dao muri match za gishuti kuri Gasogi na za Gorira ariko ngira ngo nyuma yaho Dao ntabwo ahagaze neza urebye nka match yakoze ku munsi w'ejo muri Stade Amahoro kibuga cyiza kibuga kirambuye ariko kumwe na mediane nziza baramujishe bamaze kugaragara ko Dao wakinnye Oma byo kumuhagararaho n'umuhe amaspasi yo gusabiramo baro biragoye cyane ko yakina baro ahubwo reka nitangire credit ku Mugande neza bagiye kumuvugaho ngo urabona Umugande atebwo Ronald Sekiganda nta kindi mvuga ariko nizeye ko abamuhere yambaye 19 bamurebe n'igihagararo cya metero ebyiri nizeye ko abamuhere arafunga baro arasaba baro hari abakinnyi babiri imbere ye akayikontrola akayitanga agomba kwita Ronald Sekiganda abanza bo muri Uganda kure nizo nahise nabivuye bya pasi ibintu ngo bya Dauda munyize kuri iki kintu rero muri iki kintu abafana ba EPR benshi iyo muganira bavugira yuko umutoza ngo kuva igihe yaziye ntago arabasha kubona 11 koko kuko buri gihe byuze ababanzamo be muri imikino y'ishuti yose akinnye haba hahindutsemo bake nk'ubu ngubu uyu muganda none Hakim yitwaye neza kuri polisi nubwo batsinzwe ariko ejo muri match ya Padre na Masere kinye neza ariko ejo yaramwicaje ari ibintu ari guproposa mbona bitazakunda kuri APR ifite abakinnyi baba fullback navuga ngo batazamuka cyane mu buryo buhoraho ngo bagendere rimwe bongere bagaruke ntabwo wakina equipe itagira umuwinga kuko nanone muri mediane aba yashyizemo abakase twakita kari babiri hanyuma agashyiramo umuntu umwe witwa Mameri Dao tumaze kuvuga ko nawe iyo bamumaritse adashobora gupropoza byinshi bivuze ngo niba ufite Mamadusi yakora pressing nibyo ku ruhande rw'ukabona biri kugenda me noneho iyo ubyishe ugashyira Watara mu hagati yabo Togwi ugasanga ari gusabira ku mpande usanga ubwo yagarutse hagati mu kibuga nayo ko imipira itari kumugeraho neza gendekeza ko muri ino system afite abawinga beza kandi bazi no gutsinda yaba Denis Omedi yabaye top scorer wa championnat ya Uganda ari muri equipe ya Kitara wamushyize ku ruhande yakora ubuwinga kanatsinda yaba Gilbert Mugisha abayuta yaba Hakim Kiwanuka yerekanye ko muri match ya Padre na Mose ashobora kuba yakwirukanga akaba yagira afite abawinga benshi kuki atatekereza Watara ko n'ubundi asanzwe ameze nk'umwataka akakina wing imwe hanyuma akaba yanagufasha no gutsinda agashaka rutayizamu hagati ya Togi ndetse na Mamadusi ujya ku 9 hanyuma agashyiramo umuwinga wo hirya wa wundi wa muwinga uturika uri explosive uvuga ati arayobora ama contre attaque ari rukansa aba defense kuko ntabwo mbona niyo mugabo Claude ajya gukora akazi ko gutera amasantere nganagaruka inyuma ze kudefana kuko ikipe bibaye ngombwa ko ibamenasa ku mpande usanga bagumye inyuma ugasanga abakinnyi babataka bape bari gukora metero nyinshi baza gushaka umupira kuruta ukuntu bawutegereza hafi n'izamu akaba batsinda ibitego nko ku munsi w'ejo nta santere yigeze iva ku ruhande rwa Omborenga igaruka mu bijyanye muri atake yabo ariko bakimara gushyiramo Kiwanuka twatangiye kubona uruhande rutangiye kugenda kandi ko na Gilbert kabisa hajya kariho irabaga match Kizito Manfred yakinaga kuri gatandatu yakinaga gatandatu nicyo nashaka kuvuga uyu mugabo witwa Ronald Sekiganda uburyo akina ni nka Kizito Manfred ni nka Migi ku bantu barebye Migi na Manfred uburyo bahagaze akuze nimero 3 ukora interception nka ziriya adafite n'ubwoba bwo gutanga bwo kugumana umupira interception ni igihe watumye abakinnyi babiri ba adversaire badahana baro umwe undi ajya hagati nibikundi arabikora neza kabisa uryamburamo baro ngenyeka ko ubwo icyo mutoza abonye nuko nimero 6 bidasubirwaho bidafa bidapfuka twabonye ba Dauda batakaza imipira bagumana imipira mu maguru bakayitakaza kuri nimero 8 na nimero 10 ariho baza kujya ngo Dauda na Ruboneka na baramini bana ba Dao ariko nimero 6 ni Sekiganda kubera ko ibyo akina bitandukanye n'ibyabo completement abona ko yaje yiteguye gukina 6 hanyuma Gilbert Mugisha Gilbert nyamara ku uyu mwanya ejo asimbuye yagiye mu kibuga nabonye ko akina ibintu bitandukanye n'ibyo babanjemo ibyipanga byose panga bawinga niwe muntu uzi kuzamukana baraka yigeze imbere agakora ari amade double na Claude ubona ko rero
hari icyo avanyemo wenda hari ibintu bishobora kuba muri Sekafa turayigana muri iki cyumweru kuko zabimo kwitegura kujya muri Sekafa umunsi w'ejo bazatombora 26 bazatombora amatsinda ya Sekafa Kagame Cup izamenye itsinda izabirimo za Simba na za Yanga zavuyemo ariko hahiyongeyemo Singida Big Stars ntekereza ko ari Sekafa izaba ari nziza tariki ya 2 kujya kuri 15 Felicitations kuri polisi babikanye igikombe mu by'ukuri ba merita polisi yakinye neza muri ayo marushanwa urebye match bakinaga na Azam urebye kuri APR no ku munsi w'ejo bahembye ngahe bahembye miliyoni 5 ebyiri ni ya kabiri ebyiri na Azam 5 miliyoni 5 gushyiraho n'ebyiri babaye zo kwitegura ntekereza ko amafaranga bayavanyemo ariko si cy'ingenzi cyane ubwo performance bakoze cy'ingenzi n'abayobozi ba polisi bishimiye performance yabo n'abakinnyi naganire na Zidane duriye muri parking afite icyizere ko n'igikombe cya shampiyona barivariza kuko uburyo umutoza ari kubatoza barishimye pe bari guhuza n'umutoza wabo kandi ubona ko bafite courage zo gushaka gukora ibyiza kurusha bavuze ngo cyari bwa AS Kigali tunabisobanurira abantu polisi niyo yinjije ibitego byinshi mu izamu rya adversaire iyo amakipe yinjije ibitego 4 bone banganyaga byose iyo amakipe arenza 3 bareba amanota bakareba ibitego muzigamye babinganyaga kimwe kw'ikimwe baranyuza bakareba imikino yabahuje bagasanga baratsindaguranye bagahita bareba rero meilleur attaque wendeje byinshi yego kuri APR ngibyo APR zigarukaho kurimo kugenda yitegura Sekafa Kagame Cup mu gihugu cya Tanzania mu mujyi wa Dar es Salaam ariko inzozi roto mw'abantu mwe ni mukanda kanyenyeri 240 akanyenyeri 1 akanyenyeri urwego icyo gihe urajya mu banyamahirwe bahatanira miliyoni niyo waba ubabaye ugatsindira miliyoni ku wa mbere cyumweru cyagenda neza cyane kuko ibibazo byose ufite 80% byabo byakemurwa n'amafaranga ibibazo byose ufite turi no mu matariki agoye amatariki asoza ukwezi inoti 250 bagazikurambikaho gutya ibibazo byose ufite uramutse ubonye miliyoni wameze nka Arsenal yasinyishije Eze no ngo ushaka kugeza ahantu hatari heza miliyoni yagutwara kugeza ibi byumweru bibiri bisigaye cyo mu kwezi kwa 9 akanyenyeri 240 n'akanyenyeri uri umufana wa Spurs wajya mu nzozi cyane niba ufana Manchester United nta bibazo waba ufite amafaranga ubwo rero niba ufana APR nabwo ujya mu nzozi ibyo kuvuga ngo watarangwe ushije penalty na ba Bruno wabonye miliyoni wabyibagirwa cyangwa ukibitekereza cyane miliyoni y'inzozi kana kanyenyeri rero 240 akanyenyeri 1 akanyenyeri urwego utsindire miliyoni kwa gatatu yuguze tike imwe wongezwa indi cyangwa se yuguze biterwa n'umubare wa tike uguze wongezwa nk'izo waguze kwa kane batanga miliyoni 2 ku banyamahirwe 2 inzozi roto rero mu by'ukuri nta kindi wayinganya usibye kubabwira uti muragahora rwose muri mu Rwagasabo bundi kugira ngo dukomeze twigirira amafaranga dukanze akanyenyeri 240 akanyenyeri 1 urwego katwabamaze tuze tujya muri Rayon Sport ko ari uguhinda n'ubundi taguku